Cyangwa se nk'abantu bafite ikibazo cyo kudashyukwa cyangwa se kutagira sentiment zo gutera akabariro, aha iwacu ho rwose ni amasegonda, ni ukurebaho kandi bigakira burundu, atari ukuvuga ngo ni ibintu byo kumara igihe kinini cyane. Oya, ntabwo ari uburozi, kuko na kera byabagaho, kuko nigize nsoma Bibiliya nsanga hari ahantu handitse icyo bita amadudayimu. Hasi bagiye gusobanura baravuga ngo ni imbuto z'igiti umuntu yahaga undi zikamukundisha uwazimuhaye. Ntabwo ari uburozi rero, ni ukuvuga ngo ufite umufasha wawe, ufite inshuti yawe, mwarabyaranye, murakundana, mumaranye igihe kinini, ariko itangiye kutakwiyumvamo. Turagufasha rero ya nshuti yawe ikakwiyumvamo, mukagumana, ikakwishimira, mukabasha gukora, mugahuza, mugatera imbere. Ntabwo ari uburozi kuko ntacyo bitwara umuntu, ntabwo bituma umuntu aba ikigoryi, umuntu adakora gahunda ze yakoraga, nta kibazo. Bamenyesha byose turabireba, tukashakisha ahantu dukura amakuru tukayabagezaho. Twagiye gusura Habinshuti Jean Pierre kugira ngo tuganire nawe, ni umuvuzi gakondo. Turaganira nawe ibintu byinshi. Ndabona utuntu turi imbere yanjye, uduhu, uduki, ibintu byose. Ndabona nta nyamaswa ntabona imbere yanjye hano rwose. Araza rero adusobanurira, tuvire imuza, tubwire ibi bisimba cyangwa se izi nyamaswa, utu dufu mbona imbere yanjye, icyo atumarisha. Ni umuvuzi gakondo rero, kandi abavuzi gakondo kuva na kera bahoze aribo bafashe iry'uburyo, bagafatira igihugu uburyo. Hariho n'abapfumu n'iki, mbese aratubwira ibintu byinshi kuko ashobora no kuba hari yaba ari umupfumu tu, araza kubitubwira byose. Twagira ngo nubwo nakuvuze ariko wibwira abadukurikiye muri kano kanya neza mu buryo burambuye. Nitwa Habinshuti Jean Pierre, niyo mazina yanjye nk'uko umunyamakuru wadusuye abibabwiye. Ubwo rero nkaba ndi umuvuzi gakondo uvura indwara zitandukanye nyinshi. Ngira ngo nk'uko abibabwiye dufite imiti myinshi, muraza kuyibona hano, ngira ngo ahari baraza kuyibereka. Abantu bafite indwara zisa naho zananiranye zo kwa muganga, hano dufite imiti myinshi yo kuzivura zigakira burundu, cyane cyane yaba ari abantu bafite abazimu, za nyabingi, amahembe, abantu bafite ibibazo by'imandwa zibatera, n'izindi nyinshi cyane zitandukanye. Iyo miti yose hano turayifite. Ntabwo ari ngombwa kuvuga ngo umuntu arajya mu rusengero, kujya kuba mu rusengero kugira ngo za nyabingi zizamuvemo cyangwa se amahembe amuvemo. Iwacu hano turazivura mu gihe gitoya cyane kitarenze iminsi 3 kugeza ku minsi 7, niyo yaba ari amahembe cyangwa se za nyabingi zituruka mu miryango cyangwa se zo boherereza umuntu zikamuteza inyatsi, zikamubuza gusinzira, zikamubuza kuryama, ndetse n'ibindi byinshi, cyangwa se n'ibijyanye n'uruzingo, kwa kundi umuntu avuga ngo arakora ibintu ngo ntibigenda, ibintu bye byarazinzwe, imirima yarazinzwe, kutabyara, ndetse n'ibindi byinshi cyane. Ngira ngo hari n'ibyo. Ngira ngo wenda muri makeya reka dusobanurire abantu, ugenda unabereka kuri kamera. Nagira ngo tubwire, hano ndi kuhabona uruhu, ni urw'uruziramire? Urwo ruhu ni urw'uruziramire, ni urw'inzoka, ngira ngo muri kurubona. Mwakwibaza muti rero se kuki ufitemo uruhu rw'inzoka hano? Ngira ngo n'abantu hari bagiye basoma Bibiliya, bagiye babona ko hari igihe kimwe na kimwe Mose yagiye akoresha nk'inzoka akayimanika nk'ahantu, abantu bayireba bagakira. Ese ni kuki bakoresheje iyo nzoka kandi bari abantu b'Imana bagana mu nzira zo gusenga? No kubera iki? Aha rero izi mpu nk'uko uri kuzibona nyine harimo n'uruhu rw'inzoka, ni ukuvuga ngo natwe turarwifashisha muri kwa kuvura za ndwara zananiranye cyangwa se zikomeye. Hanyuma genda ufata kamwe kamwe, ugenda utwereka, unadusobanurire wenda muri make icyo ukoresha. Urabona nk'uru nguru, nk'uru narwo ni uruhu rw'inzoka nk'uko uri kurubona cyangwa se nk'uko abandi babibona. Mu miti yacu rero dukoresha, nka ba bantu baterwa na za nyabingi n'amahembe n'iki, mu miti nk'iyo myinshi dukoresha ibirimo, ba bandi boherereza ibihuherano, ni ukuvuga ngo mu biti dukoresha n'izi mpu nazo ziba zirimo, bigatuma ibyo bakohereza byose, byaba ari uguterekera cyangwa se kubandwa n'ibindi n'imyuka mibi, bidashobora kukwegera. Uraragura hano? Hano dukora byinshi, dukora byinshi hano, na ibyo nabyo tubirebaho, ndetse n'ibijyanye no gushika. Umuntu arahagera tukamureba, tukaba twamenya ikibazo afite, tukaba twamufasha atagombye kugira icyo atubwira. Hari abantu bakunze kugenda batizera abavuzi gakondo, mwebwe babizera ku gute? Twebwe rero nk'uko mu bintu byose bijya bibaho hakabaho abantu biyitirira ibintu by'abandi, abo nibo bakunze kutuvangira bakatwicira akazi kacu. Ahubwo nk'abo ngabo, nk'abo badafite ubushobozi bwo kuvura, badafite imiti, badashoboye kugira icyo bafasha ababagana, bakwiriye kudusanga tukagira n'ibyo nabo tubaha tubereka, kugira ngo babashe gufasha abandi by'ukuri koko, atari ukubabeshya. Hanyuma hano indwara mwisipesiyajemo cyane, cyangwa se mwavuga ngo iyi ngiyi byanze bikunze turebaho ni iyihe? Ntabwo ari imwe, nk'uko ubona akenshi twazishyize no ku bipapuro kugira ngo twerekane indwara dushobora kuba tuvura, cyane cyane nk'ibyo bibazo by'amahembe n'abazimu na za nyabingi. Abo bantu bafite ibyo bibazo cyangwa se za nyabingi zigenda hejuru y'inzu, zibuza abantu gusinzira, zibuza abantu korora, zibuza abantu kugira santima, izo zose turazivura. Cyangwa se nk'abantu bafite ikibazo cyo kudashyukwa cyangwa se kutagira santima zo gutera akabariro, aho iwacu ho rwose ni amasegonda ni ukurebaho, kandi bigakira burundu, atari ukuvuga ngo ni ibintu byo kumara igihe kinini cyane. Abakobwa benshi bakunze kuvuga muri iyi minsi ngo baragumbiwe, babuze abagabo, mubafasha iki? Abo ngabo iyo bageze iwacu turabafasha. Icya mbere tumanza kureba niba nta bintu by'imandwa cyangwa se ibintu by'abazimu by'imiryango cyangwa se n'amarozi bashobora kuba baramuroze. Aragera hano tukabireba, twamara kubona bihari tukamuha umuti cyangwa se tukamuzingura, bikagenda bikamera neza. Si n'icyo gusa, dufite n'imiti y'abantu batabana n'inshuti zabo neza. Iyo miti nayo turayifite, iyo twakwita ngo umuti wo kongerera abantu, kongera urukundo. Ukabana n'umuntu ariko atakwishimiye, atagukunda, uwo muti turawufite. Niba ari nk'ibyo hari abantu bamwe bakita inzara simbizi, ariko ni muri ubwo buryo umuntu utagukunda atakwishimiye, uwo muti turawufite. Usibye n'ibyo gusa, dufite n'umuti wo kugabanya urukundo rurenze, ba bandi birukanka inyuma y'umuntu, umuntu akaba atagushaka, atakwishimiye, akavuga ati sinkukeneye, akakuboroka kuri telefone, akakuboroka aho mwavuganiraga hose, wowe ugasanga kubyihangana cyangwa se kubyakira birakunaniye. Iyo miti nayo turayifite, mu gihe kitarenze iminsi 3 cyangwa se icyumweru ibyo biba byarangiye, ugasubira mu buzima busanzwe, wa muntu akakuvamo. Nuko iyo miti yose irahari. Iyo uvuze inzaratsi abantu bahita bumva ko ari nk'uburozi. Oya, ntabwo ari uburozi, kuko na kera byabagaho. Kuko nigize nsoma Bibiliya nsanga hari ahantu handitse icyo bita amadudayimu. Hasi bagiye gusobanura baravuga ngo ni imbuto z'igiti umuntu yahaga undi zikamukundisha uwazimuhaye. Ntabwo ari uburozi rero, ni ukuvuga ngo ufite umufasha wawe, ufite inshuti yawe, mwarabyaranye, murakundana, mumaranye igihe kinini, ariko itangiye kutakwiyumvamo. Turagufasha rero ya nshuti yawe ikakwiyumvamo, mukagumana, ikakwishimira, mukabasha gukora, mugahuza, mugatera imbere. Ntabwo ari uburozi kuko ntacyo bitwara umuntu, ntabwo bituma umuntu aba ikigoryi, umuntu adakora gahunda ze yakoraga, nta kibazo kindi kiboneka muri ibyo ngibyo. Umuntu rero yahita yibaza ati aba bantu umuntu yabakura hehe? Wenda si abantu bibera hari abantu bakunze kuvuga ngo mu Gisaka, ubusanzwe mukorera hehe? Dukorera mu mujyi wa Kigali, mu mujyi wa Kigali Nyamirambo, ugeze kuri 40, aho ahitwa Sezike ku musigiti, aho ngaho utari wagera ku mashuri, aho niho dukorera rwose. Kandi si n'icyo gusa, dufite na telefone umuntu ashobora kutubonera, ngira ngo uwaduhamagara wese n'uwadushaka ku mbuga nkoranyambaga, uwajya kuri YouTube cyangwa se kuri WhatsApp n'ukoresha Instagram, ashobora kujyaho akandikaho ngwino ukire vuba vuba, akatubona byihuse. Hanyuma wenda umuntu hano ari kureba, hano umuntu ashobora guhita avuga ati hano rwose ni ku mupfumu, watubwiye ko unashika byumvikane ko unavugisha n'abazimu. Ntago ibyo ngibyo nk'uko nabikubwiye, ibyo nabyo turabikora, ariko ari nijoro, kuko ntabwo tubikora ari ku manywa. Ni ukuvuga ngo wenda ushobora kuba ufite ikibazo wowe utazi, ubwawe utazi ibigutera aho bituruka, ibirara ku nzu yawe aho bituruka, cyangwa se ibikurwanya aho bituruka ntuhazi, icyo gihe uraza rwose tukagira icyo dukora tukamenya aho icyo kibazo gituruka. Hari nk'abahanzi bakunze kuvuga bati bari abahanzi bakoresha amarozi cyangwa se bakoresha nk'izo nzaratsi, cyangwa se ikipe wenda nka Rayon Sport ikoresha inzaratsi, bariya abantu ntabwo ujya ubakira abantu bameze gutyo. Erega ubundi ni uko abantu bakunze kubifata uko bitari, ariko ubundi kuba umuntu yagira ubwenge bwo kugira ibyo yakifashisha byamwunganira mu buzima bwe no mu kazi ke, ngira ngo nta kosa ririmo, kuko no mu mateka ahari, ntabwo ndi umunyamateka cyane ariko nanjye hari ibyo njya mbasha gusoma nkabona, ujya usanga nk'abantu bavuga ngo babwira nk'umuntu ngo igicucu Ruganzu, igicucu Ruganzu, ubwo ni ukuvuga ngo hari aho ugera ugasanga hari amajanja ye ngo yakubitaga hasi ngo inkoni ngo hakaza ngo ibibindi by'inzoga ngo abantu bakanywa. Ibyo rero ntabwo twamugaye ko yari azi ubwo bwenge, ahubwo ikibazo cyaba gihari ni uko ubwo bwenge yaba ari ntawe yabusigiye. Naho iyo miti yo turayifite, ni ukuvuga ngo imiti y'igikundiro yo gukundwa, imiti yo gucururizaho, imiti yo kubahwa mu kazi, ba bandi bakora akazi bagahora birukanwa bagira gute, cyangwa se bacuruza bakabura abakiriya ntihagire umuntu ubagana, iyo miti yose irahari. Kubimenya rero urumva ntago ari ikosa, ahubwo uwo muntu ubimenye akatugeraho tukamufasha, tumufata nk'aho ari umunyabwenge asobanukiwe. Murakoze cyane. Namwe murakoze cyane kudusura, kandi n'ubutaha ni karibu iwacu. Sawa.